ndagushushe cyane kandi nguhaye ikaze, nizere ko umeze neza, waba udukurikira uri mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cyacu, nizere ko umeze neza. Iyo iracyari Beta Screens TV, n'ubundi nkuko musanzwe mubizi, tugira tuba tugurira ibiganiro bigiye bitandukanye, akenshi biba byagufasha ubuzima bugiye butandukanye bwa buri munsi. Uyu munsi twifashishije Dr. Richard mu kiganiro yatanze, tugiye kumva impamvu zigiye zitandukanye zishobora gutuma igitsina gabo kitabasha gushimisha neza uwo bashakanye cyangwa gukora imibonano mpuzabitsina nk'uko bikwiye. Niba ari ubwa mbere ugiye gukurikira ibiganiro byacu kuri isheni yacu ya YouTube ya Bitwiye Crazy TV, gushishikariza gukora subscribe kugira ngo n'ubundi utazajya ucikwa n'ikiganiro na kimwe mu biganiro tuzajya tubagezaho kuri isheni yacu ya YouTube. Hanyuma yaho rero nk'uko mubizi, iyo tumaze kubagezaho ikiganiro tuza tubagira inama cyangwa ndetse tubabwira na bimwe bishobora kuba byagufasha abo kuba mwahangana n'ikibazo tuba twaganiriyeho. Nguhaye ikaze rero kandi ngushishikariza gukurikira iyi video kuva itangiye kugeza irangiye, kuko ibyo uza kumva byose biraba ari ingenzi ku buzima bwawe. Uwo muri kumwe ninjye Dr. Richard, ni inshuti yanyu akadasohoka. Tunihuse, reka duhite duhera kuri ya ngingo ya mbere y'aba bagabo n'abagasore bananiwe gutera akabariro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ubundi nk'uko ubushakashatsi buguma kugenda bigaragaza, uwo ni umushakashatsi umusexologiste akaba n'umudermatologiste David Holbons agenda agaragaza ko byibura ikigereranyo cya 82% by'abagabo n'abasore batuye isi babananenge ejaculation precoce. Nimvuga ejaculation precoce cyangwa se premature ejaculation, ubwo babizi neza barabyumva kurushaho, iyo ni yanenge yo kubipa cyangwa se kugira ute kurangiza vuba. Ese ubundi ni ryari bavuga ko umugabo cyangwa umusore yinjiye muri kiriya gikorwa cyo kunoza amabanga bashakanye karangiza vuba? Ni iki cyari cyo cyose umugabo cyangwa umusore winjira muri kiriya gikorwa ugasa mu gihe utera akabariro hagati yawe n'umudamu cyangwa se umukobwa runaka urangije mbere y'uko umudamu cyangwa se umukobwa muri kwa mwatera akabariro mu buryo bumwe cyangwa ubundi agira ute arangiza? Ariko ibyo niba bikwiye impamvu nyinshi zigiye zitandukanye, ushobora kugenda usanga zakibasura umudamu cyangwa se umukobwa muri kwa mwatera akabariro mu buryo bumwe cyangwa ubundi, aho usanga izo mpamvu zigenda zimubuza kugira ku byishimo bye bya nyuma cyangwa se ibihe bye bya nyuma, aribyo twakwita nka painful vaginal contraction cyangwa se ibisanzwe bizwi nka orgasms. Aho n'abagabo benshi n'abasore usanga mugiye ikibazo cyo kutamenya ati si umudamu cyangwa umukobwa turi kuba twatera akabariro mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ese nzabwirwa n'iki ko yarangije, ese nzakora iki ngo arangize? Icyiciro cya kabiri nicyo twise infection. Iki cyiciro cya infection tugisanga mu babagabo n'abasore benshi usanga injira muri kiriya gikorwa ugasa mu gihe cyo gutegura uwo mwashakanye cyangwa se mu gihe twite icya kalesi, ugasanga wirangira uzo utaranatangira igikorwa mu shakazami. Nta kintu gishobora kumbabaza kikanjya mu mutwe cyarangiza kikankorogosha nko kuba witwa ngo uranyumva kakanye uri umuntu w'umugabo, wirangirizo mu gihe ukiri gutegura umudamu wawe, urirangizo mu gihe ukiri kumukaresa, warangiza ngo urashaka kwitwa umugabo mu rugo. Abagabo mwabaye iki? Kuki mwegizajira mu gakabza? Urumva ko ibyo wabirangije tu uwo muri kumwe nacyo bikivuza, nyamara ejo n'ejo bundi wamufata ariko gucinya mu gatangira hehe urarurizwa n'ibiki? Izo dute ni iziki? Umuda umubiri ufite ni nawo mudama afite. Icyiciro cya gatatu turagisangamo babagabo n'abasore benshi usanga injira muri kiriya gikorwa ugasanga agira atya akora ka mbere, aka kabiri neza umugabo bukanga kongera kuba elected, bukanga kongera guhaguruka. Hari abagabo n'abasore benshi babana n'inenge cy'iki kibazo ugasanga injira muri kiriya gikorwa akaba yakora ka mbere, aka kabiri kugira ngo ubugabo bwongere buhaguruke bufate umurego bikanga. Hano ndo uzasanga ufite umudamu mu rugo yaratangiye kugenda yinjiza za sex toys mu rugo, sex machine, vibrators, dildos, yaratangiye gushoka ingeso mbi yo kwikinisha. Tekereza akakanya kuba ufite umudamu mu rugo akaba asigaye yikinisha kuko hari byinshi yakuburanye, warangiza ngo urashaka kwitwa umugabo mu rugo, uzi impamvu yikinisha se? Ese buraruzi ko umudamu cyangwa umukobwa akoze imibonano narangiza? Hano ndakurizamo ibibazo byo kuziba trompe, kubyimbirwa fallopian tube, n'aviramo ibibazo byo kuribwa umutwe, umugongo se, gucika intege ugasaho witwaga umugabo usigaye witwa sugabo. Icyiciro cya kane turagisangamo babagabo n'abasore babana n'inenjyana extremely elected. Abo ni babagabo cyangwa se abasore baba bafite inenge yo kubugabo bwabo bufata umurego ariko bukaza bumeze nk'imboga zakubiswe n'umwuka. Hari abagabo n'abasore benshi babana n'inenge cy'iki kibazo ugasanga ubugabo bwabo bufata umurego ariko still bukaza nta kintu bwa kimana. Icyiciro cya gatanu ndakigusangamo umugabo cyangwa se umusore ubana n'inenge ya penile atrophy. Inenge ya penile atrophy ni inenge yo kugira utya inenge yo kugira ubugabo butoya. Ubundi umushakashatsi umusexologue akaba n'umudermatologue
Jeff Dox agenda agaragaza ko byibura ubugabo bw'umugabo bwuzuye bwakagombye kugira hejuru ya 16.6 cm kuzamura igihe bwafashe umurego. Twavuga ko umugabo afite ubugabo butoya igihe ubugabo bwe bufata umurego niburenze hejuru ya 16.6 cm kuzamura. Uno usabagabo benshi n'abasore usanga ajya kwinjira muri kiriya gikorwa n'umuntu bwa mbere akabanza akazimya amatara kuko hari ubusembwa azafite. Azi ubusembwa agendana. Inenge ikaba igendana niyo twita Peyronie's disease, niyo nenge yo kugira ubugabo buhinga. Cyane cyane ukunze gusanga inenge yibasira abantu usanga barakoze masturbation cyane, cyase babantu usanga barikinishije. Cyiciro cya gatandatu turagisanga mu babagabo n'abasore babana n'inenge orgospermia. Nimvuga orgospermia iste cyase abagabo n'abasore babana n'inenge orgospermia, aho ni babagabo cyangwa se abasore baba bafite inenge yo kugira inanganyaya. Mushakazami ubundi tugenda tubona uko umugabo cyangwa se umusore agenda akura muri we agira akanyagigo twita salitori. Aka kanyagigo niko gashinzwe kurera inanga ngabo kuva mu bwana kugeza ugize ute kugeza ushaje. Iyo kamaje kugenda kangira kabite n'impamvu uhite cyase uzutiteye unandi uzasanga kenshi winjira muri kiriya gikorwa wagira ngo ugeze kube bya nyuma ari byo twita ejaculation cyase kurangiza wagiye gusohora ugasohora utuntu tumeze nk'utuzi cyase utuntu dukeya. Icyo gihe uzagira ibibazo by'igabanuka rya chromosomes zihagije mu ntanga arandi uzasanga ubanye n'umudamu wa umwaka 2035 mutera urubarira kugasaba ikintu bituru byaro mu rugo cyaranze cyarabuze yabibaho. Beshi muri musamu ite mwirukanya mu bintu by'abapfumu abaruzi n'inzara tsingo gutya na gutya ujya gucishije mon cher zami. Nakubwiye ko umuntu uzafata umwanya ukajya muri ibyo bintu ari nawo umuntu urugo rwe ruzaba rurangiye. Nakubwiye ngo nimba ushaka urugo rwe rugira amahoro banza ufata uragize Imana. Murankubwiye ko Imana yahaye isaru rubyaro Imana yayo anu rubyaro iyo Imana itakwirengagije. Ibyo bibazo gusa bishobora gufata umugabo cyangwa umusore akananirwa gutera akabariro mu buryo mwe cyangwa ubundi. Dore ko ushobora kugenda biterwa n'ibibazo nka citric filters. Ibyo ni by'ibibazo byo gusohora inanga zishiriri. Ushobora kugenda biterwa n'ibibazo nka undissanded testicles. Ibyo ni by'ibibazo byo kugira udusabo tw'inanga tutaringaniye cyangwa se ukagenda biterwa n'ibibazo nk'iki. Ibibazo nka stenospermia. Ibyo ni by'ibibazo byo gusohora inanga nkeya zitoga ngo zibashe kuba zagera kuza umudamu wawe. Iki kibazo cya orgospermia kikaba cyagukurizamo na cya kibazo cy'ubuhasha aricyo cya cyico dusangamo bagabo n'abasore benshi usanga bakora imibonano nibarangize byanze. Ugasa ushobora kubara n'amasaha ngayo bitu ugasanga wamara n'iminota ingahe ukora imibonano ariko kurangiza byanze. Hari abantu batazi ko ari ikibazo. Rero usanga mu bagabo n'abasore benshi bamaze kugenda bagerwa n'ibibazo ahantu hagiye hatandukanye. Arakwegera akakubwira ati muga ibyo bibazo turabizi tubana nabyo tugendana nabyo twirirwana nabyo atariko se muga ninde twakizera. Kari henshi twaganye dukoresha imiti gakondo biranga muganga henshi twagiye tugana dukoresha ibyitwa ama product bigenda byanga. Arakubwira ati muga ni henshi nagengana ngenda nkoresha ibyitwa ngo ni imiti ya kinyarwanda bigenda byanga mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ariko nakubwira ati buramu gihe ugifite Imana ikaba ikigutije umwuka ukaba ugihumeka byose biba bihari kandi biba bigishoboka. Ni ukuri Imana yavanye Danieli mu rwobo rw'inariyo Imana irahari irakora kandi izahora ikora. Niyo mpamvu nanjye nciyemo nka Dr Richard muramubwira yego nubwo ndi umusexologue yego nize sexology mu gihe kingana n'imyaka 4 mu gihugu cy'Ubuhinde ariko nacyo nakishoboza nayo kumwe n'inyagasani. Niyo mpamvu nanjye nciyemo tugira ubufatanye n'aba banya Australia tukuzana la supplement. Iyo supplement ina yindi ni supplement alubina. Supplement alubina ni supplement ituruka ikanakomoka muri Australia akaba ari supplement yagenewe babagabo n'abasore bananiwe gutera akabari mu buryo umwe cyangwa ubundi. Ni supplement umugabo cyangwa umusore wananiwe kiriya gikorwa anywa mu gihe kingana n'iminsi 8 ku munsi wa gatatu gusa ukaba uri umugabo utera akabari mu buryo bwenyewe. Reka nk'icyo nakita nk'ubusobanuro buto kuri iyi supplement alubina. Ubundi supplement alubina ni supplement ituruka ikanakomoka muri Australia akaba ari supplement yagenewe babagabo n'abasore bananiwe gutera akabari mu buryo umwe cyangwa ubundi. Nimvuga uburyo umwe cyangwa ubundi ubwo wumva impamvu ishobora kuba yarabiteye iyo ari yo yose s'il vous plaît turaje tuzirebere imbere. Ni supplement umugabo cyangwa umusore wananiwe kiriya gikorwa anywa mu gihe kingana n'iminsi 8 niba ndabikwemere nawe n'ubyo guca irya cyangwa hino fata iyi supplement uyu munsi turi kuwa kangahe. Turi kuwa kabiri ejo ni kuwa gatatu kuwa kane imisi tatu izabishize nugera kwa kane utaratera urubariro mu buryo bwenye uzafate supplement usigaje uyigarure mu kigo usubizwe amafaranga yawe setu. Nyuma y'ibyo nongeye kwihanizana nihanangiza reka ndenzona na hagasopo babagabo n'abasore mwaduka ngeso yo kuza mu kigo ugafata supplement wabone nyuma y'imisi tatu bigenze neza ukayagarika mon cher zami nawe mbabarira unyumvire uje mu kigo ubabaye ubonye supplement nyuma y'imisi tatu bigenze neza urayihagaritse lash ufite n'iki dolashi reka kwirukanga fata supplement iminsi 8 nk'uko yigenewe iyo huti huti ufite n'iki uje mu kigo babaye ati madame arancitse ugize Imana ubonye supplement nyuma y'iminsi 3 bigenze neza urayihagarika fata supplement iminsi 8 nk'uko yigenewe mwibutsa ko yari supplement iri permanent mu mubiri nakuvuga ngo zayinywa ngo nishira ngo mfate indi iyo supplement imwe gusa ni iyo uzute ni iyo yigenewe.